Ubuse agaciro ngiye ampaye nakaye kuri uyu munsi. Ese nuwo yasohokanye ko nta nubwiza ndusha. Ntabwiza ndusha. Uyu mugabo nari mbizi neza kafite umuntu bahora bari kumwe ariko kumva bari mu burayi. Ngewe rero uyu munsi namucunze neza umukobwa mweze message iza telefone ari ngewe uyifite. Ngo yamwandikiye. Umva yakubwira ngo sharinga none sejo ni gahunda ariko uyu munsi nari nkunze. Umunyarwanda yaciye umugani ati aho yonyihoramo abandi bati iminsi y'igisambo ni 40. Ibi ni nabyo byabaye kuri uyu mugabo ngo wasohokanye n'undi mukobwa w'inshuti ye ahazwi nko mu Marange mu kagari ka Biryogo muri restora izwi nka Visit Rwanda, ariko umugambi wabo wo kuryoshya urukundo ntibabasha kugeraho kuko ngo umugore w'uyu mugabo yaje guhinguka muri iyi restora ubundi agafatana mu mashingu n'uyu mukobwa wahise wafata umwanzuro wo kumumenaho ji yari amaze gutumiza. Ubundi uyu mugore nawe afata umwanzuro wo kwijishira umwana amujugunyira umugabo we bashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Umugabo niko gufata umwanzuro wo gukuramo karuvati nziza yari yambaye ndetse n'ikote abikira ku kuboko ubundi umwana mukubita mu mugongo. Abaturage bashungereye barimo kubavugiriza induru banahosha intambara hagati y'abo bagore babiri batavugaga rumwe nibwo haje kugera inzego z'umutekano yaba uyu mugore ndetse n'umugabo we batwarwa n'uhagarariye irondo muri aka kagari ka Biryogo. Ku ruhande rw'uyu mugabo waruhetse umuziranenge yabyaranye n'uyu mugore yadutangarije akagahuye nako twasohotse nyine n'undi mukobwa sinzi ahantu sinzi umuntu nyine nayikaze. Kubera ko adashaka ko dusubirana kandi akaba ansigiye umwana njyewe nta kibazo umwana wanjye ndamurera mana nta kibazo mfite we nagende afite iwabo nagende hajye nanjye ndagumana umwana wanjye nk'uko wabimbwiye ntabwo wantoreguye mu gihuru mfite iwacu wankuye mu rugo ntabwo wankuye mu gihuru nta kibazo. Ese wundi tugende mu rugo tuve mu muhanda ubundi tugende. Umugore w'uyu mugabo mukutaripfana avuga ko yari yaraye amenye neza ko ari buze gusohokane n'inshoreke ngo nicyo cyatumye umugabo atega moto nawe ngo akamugenda runono. Uyu mugabo nari mbizi neza ko afite umuntu bahora bari kumwe ariko agahora ambwira ngo abari mu kazi ngo mu kabari ngo urabizi gutaha abantu baratinda sinzi ngo naho hantu managinga ni hehe kumva ngo umugabo yagiye mu kabari kumva bari mu burayi. Ngewe rero uyu munsi namucunze neza umukobwa mweze message iza telefone ari ngewe uyifite ngo yamwandikiye. Umva yakubwira ngo sharinga none sejo ni gahunda ariko uyu munsi nari nkunze. Ngiye mubajije ese shari ejo ufite iyihe gahunda arambwira ati ngiye ejo nzajya mu kazi nzavamo mu masaha atatu saa yine. Umva noneho ngiye rero yagiye nanjye mugendeje yafashe moto nanjye mfata moto. Noneho ikindi gitangaje umugore warangije no kunsuzugura amenaho ibyara ni amaji bari bari kunywa biteretse aramunsuzuguza musanzwe mubahese ubundi ntabwo tuba kure ese kufashe umwanzuro wo kumutana umwana arambwira ngo nimuhe umwana we ngo ntufite iwanyu mpereza umwana wanjye nawe asigari wabo urumva nanjye misaba kumuha umwana we n'imeteri yayikuyemo yahise ashyiramo n'iyanjye yari yayivanyemo niyo mujugunyiye twarasezeranye. Ubu se agaciro ngiye ampaye nakaye kuri uyu munsi ese nuwo yasohokanye ko nta nubwiza ndusha. Ntabwiza ndusha. Abaturage bati ibi ntago bikwiye kuko uyu mugore ni nofuhe yagize ntago rikwiye ngo kuko aho yabasanze batari bari mu marogi cyangwa se mu macumbi ngo ibi ngibi ntago yakagombye kubishyira kuri uru rwego. Reka nkubwire papi amata maruta amabingo none se ubwo wanyumvisha gute ko abagabo basambana abagore boroshye erega hari n'abashugamami baguha inoti mani ukajya kwirongora waba ufite krize nyirinzu ari kugusohora mu nzu ukabona umugore uguha amafaranga ati ngende ndaguha sinkani peti yangu ngo ujye kunkorera umuti wabyanga se wakubiswe ni se varante nyine niyo yahuye nayo gusa namugaye uriya mugore umubyeyi arenganyije uriya mupapa impamvu amurenganyije uriya mupapa bashobora kuba banakorana mu kazi akaba yamutumiye ati ngwino tujye gusangira abadamu rero bagabanye ifuhe abagabo babo babubahe n'abagore babo bubaha abagabo babo nta n'ikindi. Aya ni amabara ariko nta gikuba cyacitse. Nta gikuba cyacitse niba bari kurya nta kindi cyaba bafatiyemo ni ubukene buriho
ntago nakubwira ngo babikoze babikunza ahubwo no bukene buhari buri kubatera kubikora urubatse ndubatse wowe ushobora gutinya umugabo wawe ntago nabikora ariko we yabikora kandi nkamwihanganira kuko ningeso z'abagabo bose abagabo bose barasamba abenshi 90% nabasambanye yakoze iki nako benshi uraba mama yari gutwara umwana cyaba akajya mu rugo bakumvikana ariko kwa musigiye umwana umwana biba bibabase umwana bahetse gore rero nawe urabona ukashekeje wowe umuntu ari asokanye n'undi ntubizi ntago yari ari gusambana kusangira kuri restaurant bicaranye kweri ni ibintu byahatari guhita zakasakuza kuri aho guhamagara uriya mugore baba ariwe bacunga kuri amushizemo code zitari nziza naho gusambana se gusambana hanze abirenze birenze ubukene kandi n'abagore b'iki gihe nabo ntago boroshye umugore arakubeshya ngo aragukunda ngo niwe wazakunda mpaka ariko bikarangira wowe ukajya guhiga wakajya gusambana kandi imagine akavuga ati umugabo wanjye afite amafaranga make ya mbonye umpa miliyoni cyangwa umpagaye ibyo bitanu kandi utanga iposho ry'icumi buri gihe abandi bati ibize nabi iyi mifu abadafata abagabo babo neza tuzajya tubatwara tugomba kubatwara kuko nibo batwizaniye baba batwizaniye tugomba kubatwara bamwe mu bakozi bakora muri iyi resitora bavuga ko aba bari bageze muri iyi resitora nta minota 15 bari bahamaze ngo ariko kubw'amahirwe nubwo bashwanye ngo komande bari batumije babanje kuyishyura abakiriya bamaze hagati y'iminota 15-20 nibwo baracyagera rwose batumaze kwa icyo kunywa ubureza twa icyo kunywa fanta na ji ya cocktail tukibiba rero turimo kubategura ibyo kurya batubwiye nibwo umugore wundi yasa ko aza nawe ateza rwaserera hehe zaje kubyara amahari kuko bari bafashe umwanzuro ko ngo buri wese agomba kwibana umugabo akita ku mwana yabyaye uyu mugore ngo akaba yasubira iwabo ari nabyo byaje kubaho umugore atega moto arigendera umugabo n'uyu mwana nabo batega indi moto bafatiye umuhanda baragenda bamwe mu babyeyi bari bari muri aka gasantere ka Biryogo bahaye inkwenene uyu mugore basaba ko minisiteri ifite umuco mu nshingano ndetse na minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango bakagombye kuganiriza abagore bakaba bamutima w'urugo aho kugenza abagabo babahoza ijisho BNTV mu murenge wa Nyarugenge wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valenci Papi urukundo ntabwo bivuze kuryamana urukundo ni ukubana gufashanya ibintu nk'ibyo ariko ibyo kuryamana babyirinde kuko nibo Rwanda rw'ejo kandi ntago wavuga ngo uzateza igihugu cyawe imbere wishora mu ngeso mbi ndataza 10 navuye mu kazi ehe duhurire mu rugo muhurire mu rugo ehe yubukiranye ibyacu nyine tariki 14 ukwezi kwa kabiri 2023 umunsi ngaruka mwaka wahariwe abakundanye mu ndimi z'amahanga ibizwi nka Saint Valentin mu mujyi wa Kigali urasanga indabyo zahawe umwanya wa mbere kuza ku isonga abandi bagenda bambaye imyenda irimo amabara y'umutuku n'umukara umukara n'umweru byiganje ibi nibyo byatumye tuganira na bamwe cyane cyane mu rubyiruko badutangariza uko bakiriye uyu munsi umunsi w'abakundana nanjye ni umunsi twasanzeho nanjye ndawiziza ndawiziza kabisa ubundi Saint Valentin nani kuvuga ngo wenda ni ibirenze ikintu ufite nicyo muhereza ishya gusanganye nicyo muha ntabwo ari ngombwa wenda ngo uvuge uramuhereza ibintu bidasanzwe iyo abantu bakundana n'ibindi bintu byose ushaka kumuhereza wenda nk'impano kwakwenda ari Saint Valentin ari umunsi w'abakundanye ukavuga ati reka ngira akantu byibura mutunguzaho gato kadasanzwe n'ikindi kintu ndamukoreraga urukundo ni ugufashanya kubahana nibyo ngibyo ibyo bindi biterwa n'indangagaciro mufite kuba nambaye umutuku n'umukara ni amabara agaragaza igikorwa kidufite uyu munsi cya Saint Valentin ufite umukunzi nta mukunzi ufite urabona indabyo twabyambariye buraka n'umukara tumeze neza ndataza 10 navuye mu kazi ehe duhurire mu rugo muhurire mu rugo ehe twibukiranye ibyacu nyine se ushaka kuminisha abantu amabanga ijambo rimwe ku mukunzi wawe
I love him. Ndamukunda. Bamwe bati umunsi wa Saint Valentin nk'uyu ni umunsi uharirwa ibijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina hagati y'abavuga ko bakundana. Nibyo byatumye bamwe mu bakobwa banavuga ko badafite inshuti bagira inama bamwe mu rubyiruko rushobora gushukwa n'itariki nk'iyi. Abakobwa nababwira kwihesha agaciro bakagira indangagaciro zo kwiyubaha ampana kujya mu ngeso mbi zibaganisha muri bya byago byo kwandura virusi itera sida cyangwa ngo twarinda zitateganyijwe. Bifate urukundo ntabwo bivuze kuryamana, urukundo ni ukubahana, gufashanya ibintu nk'ibyo, ariko ibyo kuryamana babyirinde. Ijambo rimwe kuri sheri wawe. Nta sheri ngera njyewe ngo nta sheri ngera rwose. Iryo jambo nk'iki? Reka nta sheri ngera. Iyo ubanga gusambana cyangwa se imibonano mpuzabitsina ngo kuri Saint Valentin ku bantu bakundana ntagari byo. Nta nubwo ari ukuvuga ngo ni ihame kuko umuntu ngo yabikora ngo nuko ari umusaza bakundanye. Wambireba nk'ubu ngubu turi mu kazi, urava mu kazi unaniwe, niba ari niyo gifu wamuteguriye wenda uza kuyimuhereza uyimuhereze ahantu runaka cyangwa se wenda muhuru uyu muntu, urumva uwo mwanya nano wanabona. Inama nagira abagenzi banjye ntabwo ari ukugenda ngo biyandarike, bumve ko uyu munsi ari umunsi wo kuba barana n'abakunzi babo, ahubwo bifate niko nabivuga. Iduka Samsung 250 ni rimwe mu maduka ryafashe icyemezo cyo gushyikiriza impano ababagana bari bo bose. Ni tuwa Ndayisaba Dieudonne, hama ndo muntu ujejwe kwamamaza ibikorwa n'ubucuruzi muri Samsung 250. Uyu munsi mukuru w'abakundanye ikigo Samsung 250 cyashimye kubana hamwe n'abantu bafite abakunzi mu kubaha impano zitandukanye, cyane cyane ku bakiriya bacu bazakuza kudusura n'abadusuye mu minsi iheze, wenda n'abazadusura mu minsi iza. Noneho twabateguriye indabo nk'uko mubibona hano mu iduka hameze, twabateguriye n'izindi mpano, turabafitiye ama hotel twabafatiye bashobora kuja gufatamo amafunguro canke bakishimana nabo n'abakunzi babo. Turabaderivaringira ama gift ku bantu baza kodaringa ama gift bagasaba yuko twabashikiriza abakunzi babo, nabyo byo turaza kubikora. Twashaka rero kubwira abantu badukurikira uyu munsi ko boza bakadusura bakagura ama gift arahari. Hari ama gift atandukanye, hari amatelefone, hari ibikoresho murabireba hariya byo mu nzu abantu bashobora gukoresha bakishima bagashimisha nabo bakunda kuri uno munsi. Abagenewe izi mpano ni bantu ki? Abagenewe izi mpano ni umuntu wese aza kudusura ico n'icya mbere akagura. Ashobora kuba aguriye umukunzi we, ashobora kuba yiguriye uwuza kugura uyu munsi uwo ari we wese araronka impano ava kuba yaguze gusa. Ikindi twagomba kumenyesha abadukurikiye ni uko ni kugura ntibisaba kashi, umuntu ashobora kuza akagura akoresheje uburyo bwa make. Mu bice bitandukanye by'umujyi hacururizwa indabo wasangaga ngo ibiciro byamaze kuzamuka nubwo mu masaha ya mbere ya saa sita bavugaga ko abakiriya batari biyongera, ariko bafite icyizere cy'uko bari bugurishe. BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali tureba uko Saint Valentin yitabiriwe. Ndindahiro Valensi Papi.